kubera ko championnat yacu yaraguye ku buryo championnat yacu yasubiye imyaka nyagate kinyuma bizadutwara igihe kirekire ngo dukonveke wabonye ndi defenseur ngo yararimo kuranga arondye ahisa barangira witwa Lasawara ndio nabwe ngo Yakubu wise ton defenseur il joue bien il est fort aussi abagata kina neza cyane baramubaza bati se akina he abagata kina muri stade Marie dore ngo ubwino kanyuzo turimo turababwira ibintu dufitiye facti ubwino ngi apere ubuyobozi nta kintu none yaranamo yahise amubwira ati genera namwihamagare noneho mubwira ko ari abantu bari buze kumuvugisha uzi ko ngo warasa uyitwa uwo nawe yanze tangara nawe yarabyanze nawe yarabyanze kuza mu Rwanda nawe Pierre yamugezeho biranga kanyizo uzana yasinye byarangiye asinye muri azamu uza amafaranga azamu yamuguze ibihumbi 40 by'idolari imuhemba bitatu 3500 arabyemera yemeye kujya muri azamu kubera championa no kubera izakina n'ubwo ngo apeza cyane Champions League ariko championa yacu ubwayo iri hasi unajaribu lakini unapigwa ukifika hapo kwisokora kubitwa ndababaye cyane none reka ngo kubita undi uhite wumirwa uhite ugwa mu kantu hitima nta gahinda wa mugani none ndahita nkubwira undi urahita wumirwa cyangwa uterekamo ubwo ni bamwe turimo turagenda tubicamo kugira ngo twihute cyane abafana ba IPR babyumve cyane dufite screenshot dufite buri mbyo ntaho tutageze kugira ngo tubamenyere makuru ya buri kimwe cyose kivuga muri PR buretse nkwere kundi muntu Nikola Wakiro wa dada ndebera undi muntu wambaye jezi wanyankunze APR umunzani none iri kwipemaho reba undi muntu wambaye jezi uri munsi yo nguwo witwa Archande wo ngo witwa ngo ni Poku none nkwereke nawe screenshot yitima nakuye muri PR kanyiza ajya bareba kuri Wikipedia abisomera abanyarwanda abasomera abafana abanyamukandagira bamenye ngo ese koko Colonel Richard nabo bafatikanyije baragerageje cyangwa byaranze cyangwa harimo icyo bita inikauda veninum uravuze ngo yitwa nde mugihe bataramushyira kuri iki terekeho reka ndebe aha ngo yateretse umazina yitwa Poku Serge Ngwesa Poku Serge Ngwesa terekaho Poku Serge Ngwesa Poku Serge Ngwesa Archande akina muri dore nguyu wamunye akina muri Asec Mimosa akina 11 niwe mayor jeri wa Asec Mimosa nguwo kuri YouTube channel mu murebe none reka mpita imana ape yakandiyeho mero kandi hayuko simbe mushaka dore nguyu simbe yamushatse na nubu baracyaza simba naperi muri ona babuye ndazitinye kandi we ngo za perezi muri za peri irimira Rwanda dore hita imana nashaka nayo munye hunze uburyo ikipe isiga yipima ku munzani uremereye ko nabonye na moto yasi imana nabakomeye uzi ko yavutse muri bibiri yavutse reka ibyo bintu byo kwizera yavutse bibiri anta dore nawe ni muto dore no me screenshot hita imana babakora dore ngibyo hita imana nushaka usomwe ubisobanura ugende uzamuka urebe ibintu apere yamuhaye ariko ageza arabyanga mbere yuko abivuga yego yavutse mu bibi bintu kora bikubwira montre moi c'est comme propose quelles sont les conditions yini screenshot na kuya hano aravuga ati ni mumbwira icyo mwebwe mumpa muri icyo mwifuza mwe ni iki mwifuza murifuza iki sare baramubwira bati ni ibihumbi bitatu by'idolari rekritoma ni ibihumbi 40 by'amadolari imyaka ibiri apere niho yari hereye niho apere yari hereye bakomeza kirimo Yego. Ahita avuga ati pakomezuzwa. Ahita subiza ati ahita afata iyo message bamuhaye aravuga ati alors que le Young Africa de Tanzanie me propose 150 $1000 visa et 7000 $ salaire. Aravuga ati mu gitanga amafaranga kanyizo. Ku yatamir gitano. Aravuga ati apere naki yagezani mu ibintu bishoboka. Mugiye mwe muri kumbwira inoti ya 40 y'amadolari ya Amerika ku myaka ibiri yangira imira iram propose ni imira 150 ikampemba 7 mugiye mwe mu mpemba 3. Hanyuma APR yavuga ati twazamura. Dekritoma tukongera ibihumbi 20 tukagira 60 by'amadolari. EPR igeze kuri 40 kanyizo. 60 tuvuye kuri 40. 60 tuvuye kuri 40. Saleri tukagira ibihumbi 5. Ivyo kuri 3 igeze kuri 5 kanyizo. Noneho essayer de voir avec le club car je vais au dessus. Avuga ati
ndashaka yigiye hejuru timo le monta que tu veux bati baramubwira bati mbira noneho wowe ayushaka nangahe aravuga ati ibihumbi 200 by'amadolari arejure n'umushahara w'ibihumbi 12 baramaze ati wowe none uvuga icyo ushaka yavugaga ibyo yangira ku proposal aravuga ati ni ibihumbi 200 by'amadolari wowe mu wingo ushaka kuba ari mubeza muri Afrika umushahara ibihumbi 12 by'amadolari Ano bato musubiza bati ayo mafaranga ni menshi. Atavuga tero none muvugane n'ikipe. Tugiye nta kintu mvugana nawe. Nono APR irongerira zamura. Wabyunje kanyizo? Re crypto. Ibafana bayinu yaramwiyumvire. Bigeze muri 70 by'idolari. Miliyoni 70 z'amanyarwanda. Ibi 70 by'amadolari saleri ibihumbi 5500. Betano mbwira tayo niyo yanyuma ntago turenga aho ngaho. Wabyunje kanyizo? Aita abaza ati saleri ibihumbi babanje kwibeshya bandika 55 saleri by'amadolari noneho nawe tavuga ngo ibihumbi 55 by'amadolari ku mwaka noneho bahita bakosora bavuga bati no ntago ari 55 5500 très peu aita bavuga ati ayo ni make aranasuzugura aravuga ati 70 rwose ku myaka 2 yare kiritoma ati ubwo ni ubusaye très peu bahitamubwira bati ayo ngaho niyo yari ayanyuma tuwacane wazima ahita avuga ati c'est trop petit ati tuwacane wazima na n'ubu barakinginga ariko umuntu yarabananiye kanyuzwa none se anta ko numva apeye ahubwo nta mukinyi zabona ko numva bose bayibenga kubera ko umwiza yakipe igera mu matsinda dore ngibitima apeye yagezane mugeza ku 600 bya saleri bitandatu kanyuzo bekiritemi ya kuri 75 ahita avuga ati no ataravuga ngo no ngo se ntiyavuze amagambo ngo se trop petit wabyumvise ukuntu bihagaze kanyiza ariko wambuga n'abafana ba peri ubuyobozi bwabo numva rwose buri maso ahubwo ikibazo ntaki bashabiki ba APR bafana ba APR nta kintu na kimwe ubuyobozi bwa APR butakoze ariko burimo buragongwa n'ikintu bita profile shampiyona kanyizo yawe komeza tereka mu ndi mukinyi nago turavayo nago turava ndaje nkubwira uwo vice president APR yageze regis baramubwira bati ni miliyoni y'idolari ubaze regis vice president wa APR baramuciye miliyoni y'idolari miliyoni na 300 kanyizo wone murajya ngo ibi biroroshye tereka mu ndi mukinyi wambaye ino jezi wa Sek Mimosa yitwa Salifu Diara Suba numero 10 Sharifu Diara Suba donc nibo bakinyi beza ba mbere muri aseke babiri uyu mukinyi yaciye APR ibihumbi 300 by'idolari byarokiritema arababwira ngo sarere ni ibihumbi 15 niba muri tayari muze turangizanye amwita Sharifu Diara Suba no kugira ngo byumve cyane nicyo nashaka no kubwira abantu babyumve ntabwo APR aba bakinyi ndimo ndavuga ari abantu babwiwe nta nubwo ari abantu bahawe CV yabo bageze kuri tere APR iracyari muri 60 670 bageze kuri tele baricara kanyizo baraganira uko ndyumva rero level y'abakinnyi APR yifuza profile z'abakinnyi APR yifuza nitekereze guhagurukira muri 100,000 ibihumbi 100 by'amadolari je mu jana so amubona je mbere nibi umuntu yambwiraga kuzamura ndirwa guhagurukira mu ijana ibyo bya 40 ni zibukire kuko APR irashaka kwiyubahisha irashaka guhinduka mu buryo tutari dusanzwe tuyize ibyo rero si ibihumbi 40 si ibihumbi 50 kazo waruvuze yagezeho biragusa umuntu yari yambwiye ati nta kintu ya peri zagura na Milton muri aba banyamahanga uri hasi ibihumbi 100 by'amadolari Salifu Diara Suba ngahe aho ati nta uzagura uri hasi ibihumbi 100 by'amadolari umuntu niko yambwiye iki nibyo nizeye yewe 130 uko turi kubyuma niko bigomba kuba binamenye nanya makuru mfite ako bigize no kumutiza mu Swiss no kubeshya ari mu Swiss yego mu matereke kuri YouTube cyane dore nguyu kina muri equipe nationale ya Cote d'Ivoire Saint Gallen bayimukije mu cyambere mu mungu wa itima erega yarababwiye ngo ni 300 abakinyi ba Seki donc akina kuri numero 10 niwe amara 10 muri ya Seki Mimosa uri ya poku niwe mu winga dore ngi yifoto murayibona hano muri Champions League koko ari ngaka kambe numero 10 wamonye itima nguri ya poku hari ya hejuru muri bari ababiri nguri ya wo hari uri ya wa kabiri kamana 23 nibo nizo ereme bigiri ya APR yiceye ku meza iri ingengera zibira ngo murashake kuko icyerekana ko icyerekana cyo APR itakoze itaye anta icyerekana ko ayo mafaranga nanjye makuru mfite nta muntu uzageza ku mafaranga 100,000 nta wins miliyoni 100 amakuru mfite nanjye nuko nta uzayagezaho
nanjye indani fiti ntanu uzayageze none kuri 50 kandi abakinisha za 80 ziri za 80 zirimo na za 70 wavuga kuzanyeganyeza umugi za 80 za 70 dore ngo uyitima ngiyi 40 aba Kevin Aziziki nguyu ese Aziziki yaguzwa ngahe 150 ubara aza ajye kugura 150 muri pyramids muri pyramids niho bigeze yagamwe turasarazanga dora dora kitatu yarazanze oya kireka kuri umuntu yakomeye abantu bajye babizuzwa pakome yaguzwe make ni bari 70 pakome ni make yayo yavuye muri seki pakome cyamusunitse ni izina umfite apeli ni kugongwa ikibazo cy'amafaranga barimo barayica menshi kubera ko profile ya championa naye Pierre ubwe ku ruhano muzamahanga ni toto none itangaza makuru ya Tanzania kundi kora iyo Cote d'Ivoire bari bazizi kiba mu posting azizi ki yatsinze pakome nuko Kramo yagize ibyago hari uto Kramo uri muri Simba bivuga ko yaguzwe 200 cyane kamwe ngo bita Abdulaziz oya mbere kuva kuri Abdulaziz uyu musore apeli yifuzaga uri kuvuga nyine uyu mutubwi ahari muri aseke 2019 yatijwe muri mu shusho mu kicyo cyambere akinamo imyaka 3 agarutse jo akina muri aseke ubara akina muri aseke arahari rwose yaragarutse nyine arahari rwose yagarutse muri ino champion yabwiye Happy yarabwiye ati niba mwefite 300 ku meza 12 ngabe byanjye byasarere ariko akina bonye ndamanuka sinye kigali numunya Burkina Faso numunya Burkina Faso Burkina Faso yabato yarabakindi yego ariko akina Cote d'Ivoire ubu ngubu eh yese yambuka ikintu nashimye ku buyobozi bwa APR nikiye ntabyo kuvuga ngo bambwiye ntabyo kuvuga ngo banyoreje highlight yageze kuri tele nubu amakuru mfite nuko abantu ba APR bari kuri tele nubundi bakirimo guhiga tele kama umuntu wundi bita Abdulaziz none umwe uyu niwe nemeye yavuye kuri uyu nguyu uyu nguyu abana bisa nkimaze kwanga regis ajya kuri uyu nguyu buretse nze mukwereke bamushyireho niko namushyireho iyi match impamvu regis yavuganye nayo kuko yari commissaire bure regis aracyari commissaire muri kafu wageze mu ntago bure muri kafu aracyari yo muri ferwafa uburi mu commissaire telefone kora vuba telefone kora ni benshi ku buryo nituvuga ngo tuzabajya mu abafana ba pere bazagira bavuge bati ikipe yacu kwasha kwiyubaka nka mazembera dore ngo uyihitema abo se bazanye mu matsinda tuyubatse gutyo ntibishoboka dore ngo uyihitema kura ko ndabona bakiri muto yase nguyu ngo yitwa Abdulaziz yitwa reka nkubwira amazina yiwe ni kora tindira mu foto ya nanu bgabaho nono uyu nanu bgabaho niyo mukinyu utaba uyitema uyu ndiye none nakunze indeshyo ye yitwa Emmanuel yitwa Abdul Aziz Isahi numunyaga nakina muri equipe bita Dreams Academy ingi imubona ejo umwe yanigaguranaga na zaza mareke ingi yakuyemo ejo bundi yageze muri kimwe cya kabiri cya Confederation Cup yambara nimero 19 mu mugongo nta Abdulaziz isa yitwa Abdulaziz Abdul Aziz ibyiri ni ez za ebyiri ni Isahi wamubonye namubonye namugoye ko tubwire uyu muntu vice president wa APR bita Regis yakandiyeho aramubwira ngo aracyafite amasezerano na Dreams. Asuko yavutse 2005. Baramubwira ngo zana 19. Baramubwira ngo zana yaramubwiye ngo zana miliyoni imwe y'idolari utwara umukino. Nguyu. Miliyoni y'idolari. Miliyoni. Nguyu kanyizo. Miliyoni igihumbi. Igihumbi na 300. Idolari si 3 kirenga. Dore nguyu burya ari umusore kanyizo. Ari muri U20. Ya Ghana yatwaye igikombe ejo bundi cy'Afrika cya Jeux Olympiques yabere muri Ghana. Ndabibona. Wabonye? Ndabibonye rwose. Ibyo. Nakubwira ngo APR byo kwibwira urabona ngo hari umukinyi nguraha waraha Regis nturi vice president niwe wagiye kuba commissaire niwe wari commissaire kuri match yahuje Stade Maria do Bamako n'iyi equipe niwe wari commissaire yicaranye n'uyu muhungu n'aka ka defenseur naberetse ka Yoro baraganira kara ka defenseur karamubwira ati ngiye ntabwo n'interesse yo kuza mu Rwanda uyu yaramubwira ati nibimwe y'idolari muyifite musinyisha imari ndageze akavuga ati you know we want you to come to play we want you to come to Rwanda to play for APR dore nguwe umusore guse dore nguwe muri Dreams nuriya wa kabiri nuyu wa kabiri nguyu ariko aratsitse ariko bitagutse dore nguwe afite n'akadarapo ufite akadarapo uyu muntu ashaka kuba yirutse nta wamufata kandi za yanga zara kubisoza iratarukana nazo Nungu. Eh, atsindi bituga bituga. Akina ku 10. Akina ku 10. Eh, bageze kuri ya wase kibiranga bagera ku. Aresha na munyamari wa Rayon Sport. Munyamari. Wakina gara yo. Umwe wejo. Uvuye muri Mazembe. Eh. Ka gasero. Ice Vita. Ice Vita. Twandede. Uri ufite akadrapo. Kwihuta. Uno musore mbere ko ukomeza. Kwihuta, urabona uyu nguyu? Reba nuri inyuma yiwe urusatsi. Bamuterekeho na mafoto yiwe. Yitwa Emmanuel. Akina gatandatu wagiranye n'umunyezamu uriya wagiranye n'umunyezamu yitwa Emmanuel Agiei
afite nimbaraga Emmanuel agiye imuterekeho nawe apere bayiciye 600 afite amasezerano dreams kugura kontra yakeneye no mwana cyane ku 10 uyu no mwana cyane ku 10 wa mukaseri akina 6 yitwa ge abantu muze kujya kuri YouTube cyane umuse nkabareba highlights zabo bakene murahita mugira gutya Emmanuel Agay Emmanuel Agay yabwiye yabwiye pera ngo 600 muyashyire ku meza abakini baganamiye umushahara oya ahubwo bari bakinyi umushahara se ananga umushahara arimo guca 600 makeya rwose apere yeme ko yatanga ari ikibazo ni signing fee nguwo ni 600 niyo bashaka dreams muyani magambo APR nigeze ijya gushakira abakinnyi kure nabo yigeze ijya kure cyane kanyizo yarebye mu bageze mu kure hashoboka muri Champions League na Confederation Cup dore nguyu Emmanuel Agay mukaseru utabaho ukinisha umunsi wa yindi tabaho tabaho n'umusore nguyu arangana abakinnyi equipe nationale ntabwo bigeze gukinira equipe nationale U23 na U20 na U20 niyo makipe bakinira ngibyo ibibazo ikigaragara nuko APR yashakaga abakinnyi ushobora no kubakiraho APR hazaza bakinnyi bakiri bato bakina mu mama under 20 ari kuva biriya mazembe yakoze mu myaka yashize nibyo mazembe yakoze ni nabiri gukoresha muri no minsi abana bato bazi umupira ndakubwira bakina imyaka irenze 35 dore nguyu hitima nguyu Emmanuel Agay yavutse biri kane nawe amaguru y'imitego na urwego nta kintu na kimwe abangaba nabo gusa bidakuye ko APR iri mu biganiro nabo bidakuye ko APR iri mu biganiro nabo kanyizo baracyagerageza kunegosia ngo bareko bamanu APR iracyatakamba iracyakanda iracyazamura bagakubita ikazamu nta kintu na kimwe atarimo kugerageza kibaho Dinyo arakoze nyubukije wa Maris CDB Dinyo yizera ko Bugesera arimo gushaka intwaro muri make undi mukinnyi nsorezaho kuko indi parti ya kabiri tuzayigaruka ku munsi w'ejo muze kumwibariza no muhamye yitwa Mutsinzi Yanje rekada APR yamuhaye salaire y'2007 ibi mbabwiye n'ukuri APR imuha 70,000 Anje aranga ibi mbabwiye mbihagazeho n'amaguru yanjye Anje atari ijana byibura ijana byibura Mutsinzi Yanje umusade ejo bundi mbere yo kwagenda umukino kuri burayi APR yaramubwiye ngo ngibi 70,000 byawe ku meza bya salaire ngiye 70,000 ku meza Mutsinzi Yanje aravuga yatoya ngiye gahunda yanjye no gukina wowe narwo nabwiye amafaranga yarabwiye ngo ngenda ashaka gukina hanze ntabwo nshaka gukora nta nubwo yemeye ko baganira yarabyanze yarabyanze mita mbihuzaho n'undi munyarwanda yitwa Crema nigena buri abantu ntibazi impamvu atakinye match ya APR na wayevuze mu kanya tuvuye kwamaza Crema yanze gukinira match kubera impamvu zikurikira mu kanya gato cyane reka tuze mu kanya na Crema tugaruka kugani eh hari andi makuru menshi APR dufitemo ubwo ntugaruka guhata